mana ko ukorana nabakire ndamuntu nanakeye nje ukavuze neza ko ndi se kidende ntazi nibyari byo badutumye ngo harya ngo ni sharongo harya turi kuvugana umbwiye ngo iki harya nare ngo bajije ngo iki harya ubundi tugiye he harya badutumye ngo ni bari ngo sharongo sha ngo sharongo kandi ikintu uvagamo ibintu bya Rome meto limited Sasa reka kumbwire sibyo nubwo ndumunyacyane cahangaha uri kumva nanjye ndacanga tuwa uduhure nyine ngo ngubwo na utwagiye mana isinisho ndahabuze bose subwo none aranyokesha amarira y'inkota ndakurahe yashyushye ubusunda subirayo mubwira ngo ndamubwira ko nahabuze ariko ndahava mpamenye nimba ari ngongo sharomo ngo meto ngo meto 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 supply limited man urahabonye se kuri kungwira mwana imisumari siri yabagutumye man wese fera beto ziri hehe basakara kagabuka ko fwiye Wewe ibyuma birebire. Wewe ntacha muracaki igisho. Bosi yadutumye ibyuma bikomeye ngo byo muri Sharomo Supply Limited. Ngo ariko twashatse twera twahize. Watubwiye aho bikuze nato tukamufatangira tukigenda. Ubundi ukivuga ibyuma bete wumva muri Sharomo. Kivuga ferabeto, amatibe, imisumari, amabati, ubanga ikintu cyose kikoze mu cyuma. Bete wumva muri Sharomo. Iwatu muri Sharomo, umukiriya ni umwami. Ngiye kwemera tsubira inyuma. Zemabere. Iyi ngo rwose kaza wumva Na hachi ya sha hariranga na mayobera aba mwari Ukuntu hiranga Mwiriwe bobyeyi bari badutumye iki Birahaje Mana yise ni twiriwe dutimbagira hano mu gacinje ariko shize imana turahamura Batumye ibihe se ko dugire Ni ibyuma by'ubwubatsi Ibyuma by'ubwubatsi natwe bose aradutumye ngo tugende tumuzane ibyuma by'ubwubatsi bikomeye hano yari aturangiye turahabonye Ni hano rero Tugira fera beto tugira amabati tugira amatibe tugira imisumari ibintu by'ubwubatsi bibezwa hano Harya badutumye ibihera Kambere Hari tibe izi 40 kuri 40 izi 20 izi 60 kuri 40 aya ni amatiyo ariya ni amatiyo harimo amatibe harimo amatiyo tomiyeri nini mbega nta kintu umuntu ageze hano icyo bamwandikiye ni cyo ari nko kwa muganga musanzwe mugura tubaha ibyuma tukabaha ubu batwaza bagereza kuri site zanyu tukabaha n'imenyeza buguzi ubwo tukubonana na leta imisoro ijana ku ijana biba bihari